ntongeye kubashimira kandi bahaye ikaze ejo twaganiriye ku nyanya turi kureba ibyiza by'inyanya mbisi kurusha iziheye izikaranze izikuweho uruhu yego noneho tugiye kurebera hamwe ibintu bitangaje n'akamaro k'inyanya ku ruhu ku ruhu umusatsi no ku buzima bwawe noneho tugiye kurebera hamwe inyanya muri rusange abantu bakunda gukoresha inyanya cyane cyane ko zibahereza ubushobozi bwo kuba bakwirinda indwara zitandukanye zirimo indwara ya kanseri diyabete ndetse n'indwara y'umutima nk'uko twabigarutseho muri videwo yashize gusa ubushakashatsi bwiswe rikobe bwasanze inyanya iyo zihinzwe ahantu runaka zizana ikirere cyiza ndetse zigafasha n'abahatuye kutagira ibiro byinshi cyangwa ngo barwara indwara y'umuvuduko w'amaraso inyanya burya zifasha mu ishyirwa mu bikorwa ry'intumbero wifitemo zifasha abagore batwite kugira ubuzima bwiza ndetse no kubyara neza rero tujye kubabwira akamaro k'inyanya kugira ngo nibutana zikundaga nyamara kuzikundaga bavuga ngo ntago bajya bakoresha inyanya bakoresha ngo sositomate ngo salisa ngo karibu nabyo ni byiza ariko inyanya zifite umwihariko y'uko zo ari umwimerere icyambere rero zifasha mu kwirinda indwara ya kanseri binyuze mu bushakashatsi bwakozwe n'ikigo American institute for cancer research ngo mu nyanya habamo lycopene isanzwe ibaho no mu mbuto zitandukanye ikifashishwa mu kurwanya kanseri iyo ari yo yose mu mubiri w'umuntu ubushakashatsi bwinshi bwakozwe bugaragaza ko umuntu ukoresha inyanya ubusanzwe acukubiri n'indwara zinyuranye kimwe na porositate ikunda kwibasira abagabo rero bagore umujyi wa muganga aba banyu iki inyanya iki ni ngo zifasha mu kugabanya umuvuduko w'amaraso iyi likopene igaragara mu nyanya ifasha mu kugabanya umuvuduko w'amaraso inyanya zikungahaye kuri potasiyumu nayo izwiho kugabanya umuvuduko w'amaraso potasiyumu igabanya sodiyumu ziba mu mubiri bivuze ko ingano ya potasiyumu wakoresheje ari nayo ngano ya sodiyumu watakaje uri kwihagarika american hati asosiyasheni igaragaza ko ku bantu bakuru byibura ku munsi bagafashe potasiyo ingana na mili ibihumbi bine na magana arindwi itagomba kurenga kuko iyo ibaye nyinshi yangiza impyiko mu gihugu cya israeli ho inyanya zikoreshwa kwa muganga mu kuvura abarwayi bafite ibibazo by'umuvuduko w'amaraso zikungahaye kuri vitamine c nayo yifashishwa n'abafite umuvuduko w'amaraso rero inyanya nibo wazisuzuguraga ntabwo uzihenda habaho inyanya z'ijana habaho inyanya za magana abiri habaho inyanya z'igitanu n'abantu bafite amafaranga makeya babasha kugura inyanya gura inyanya uzikoreshe kuko ni nziza cyane ikindi zifashishwa n'umuntu ushaka gutakaza ibiro nk'uko twabivuze muri videyo yashize ubushakashatsi bwakozwe n'abashinwa bwagaragaje ko inyanya zifashishwa n'abantu bafite ibibazo by'umubyibuho ukabije bagatakaza ibiro ikindi ni uko inyanya zifashishwa ku ruhu kugira ngo rumere neza no kugira umusatsi mwiza inyanya ni ikiribwa cyiza cyane kuko kifitemo umuti ukomeye zifasha mu kwirinda ubusembwa bw'uruhu burimo ibiheri gukanyarara k'uruhu ndetse burya inyanya zinafasha uwaziriye kuba yakwishimirwa n'uwo bari kuganira kuko zigabanya ingano y'amavuta agaragara mu maso icyo usabwa gukora ni ugufata uruvange rw'umutobe w'inyanya ubwazo na kokombure hanyuma ukajya usiga mu maso hawe uko umaze gukaraba ubushakashatsi bwagaragaje ko kurya inyanya birinda uruhu guhungabanywa n'izuba kubera ko niba n'izuba nyine ryaragize umuntu umuhondo ukabona nawe iyo inzobe ye asigaye asana umuhondo kubera izuba kurya inyanya rero birakurinda fata inyanya ntabwo zihenda uzirye uyu munsi urya inyanya ejo sibe uba utawugya inyanya hanyuma inyanya nanone ni nziza mu gihe cyo gutwita ku bagore ubundi vitamine c niyo abagore bakenera cyane cyane iyo bageze mu gihe cyo gutwita kugira ngo bagire ubuzima bwiza kimwe n'ubw'abana baba batwite inyanya burya rero zifasha mu kuremwa kw'amagufa amenyo ndetse n'ibijigo iyi vitamine c igaragara mu itomati ifasha kwinjiza iron nayo ikenerwa cyane n'abagore batwite ikindi ni uko inyanya zigabanya ingaruka zo kunywa itabi vitamine c mu mubiri w'urinywa iyo rero ukoresha inyanya biragufasha cyane kuko nyine bigarura iyo vitamine iba yagabanyutse uba utandukanye n'uta n'ubwo uba umeze nk'umuntu uvomera mu gitete n'ubwo ni nk'aho ari ukuvoma amazi ukongera ukayamena inyanya zigwa vitamine se ugahita unywa itabi ikarijyana ni nziza rero kubanywa ibitabi tugendeye ku bushakashatsi bwakozwe n'ikigo cyitwa national institute of health cyemeza ko niba abantu batanywa itabi bagomba byibura gufata milgram mirongo irindwi n'eshanu kuri mirongo icyenda za vitamine c ni ukuvuga ko abanywa itabi bo bagomba kurenzaho nibura milgram mirongo itatu n'eshanu z'inyanya ziba zifitemo byibura cumi na gatatu ku ijana bya vitamine c inyanya kandi nanone zifasha mu ishyirwa mu bikorwa by'intego zawe vijeni zitandukanye kuri vitamine a nk'uko twabibonye hejuru vitamine a ifasha mu kongera amaso ubushobozi ikora neza ikora neza ry'amaso yawe burya biva kuri vitamine a wifitemo kuko uramutse utayifite wahoma burundu ibyo rero bigatuma dufata itomati nk'imwe mu ntwari ikomeye mu kugera ku ntego zacu nk'uko twabibonye lecopene nayo igira ingaruka nziza ku maso kopa dusanga mu nyanya nayo ifata dusanga mu inyanya nayo ifatanya na vitamine C bigatanga ubudahangarwa bw'amaso yacu ikindi nyanya zifasha mu kurwanya indwara ya diyabete america diyabete asosiyasheni yemeza ko inyanya zifasha cyane abarwayi ba diyabete binyuze muri vitamine c na e zibamo ikindi ni uko kunywa umutobe w'inyanya bituma wihagarika neza nta buribwe kubo bijya bibaho niba rero ujya kwihagarika ukumva uri kubabara fata inyanya mbisi uzirye uzekenye kenshi usibe rimwe wongere uzihekenye ni nziza cyane ikindi ni uko inyanya zikomeza amagufa nk'uko bigaragazwa na dayiriteregarafu ngo gufata ikirahure cy'umutobe w'inyanya ku munsi bishobora gutuma bishobora gutuma amagufa yawe akomera cyane binyuze muri vitamine K na vitamine D de dusangamo unyanya nubwo nuko zongera ubushobozi bw'intangangabo rero bakunze bacu rero nimba utajya ufata inyanya fata inyanya pe ese ukunda umureti niba igisubizo cyawe ari yego uyu munsi ntuwuteka udashyizemo inyanya isosi ni nziza ku meza ushobora kwitegura isosi y'inyanya gusa nta kindi uvanzemo kandi ni nziza cyane ibinahendutse ikindi ushobora kwitegurira salisa yawe ukoresheje inyanya si ngombwa ujya kugura iriya nyine zo mu nganda ikindi ushobora kuzongera no muri salade yawe nabyo bijya biba byiza reka mbashimire cyane nitwa vijiyane irabiziye Uh, nibutse abantu batarakura subscribe kugirango kane kuri ku kantu k'umutuku kugira ngo ujy basha kubona ibiganiro byacu byiza imana mi byiza ga yabateguriye ubuzima bwe kugira ngo bugende neza tuba twakugirireyo hanyuma se n'iki tutavuzeho wifuza ko tuvugaho twandikire muri comment ndabashimiye cyane cyaw